Hola my people, twongeye kubiyegereza nshuti bavandimwe mwebwe muherereye ahatandukanye mu bice bitandukanye by'isi, abari muri Amerika, abari muri Afrika, n'abari mu tundi duce dutandukanye two ntavuze wenda amazina, ariko ndabiyegereje mwese. Kuri uyu munsi wa none rero tugiye kuganira ku bintu bitandukanye, ku bintu nka bitatu cyangwa se uko duhabwa. Uyu munsi turaganira ku bintu bikorerwa kuri social media. Turi kumwe na mugenzi wanje hano nizo tugiye kuganiraho. Uratanga twibwira. Uratwibwira kugira ngo wenda abatakuzi bakumenye, tukomeze n'ikiganiro. Murakoze. Amazina banyita Gisubizo Paul Ndayishimiye. Ndangonuko hari kindi nuko kabisa nuko takindi wenda abakuzi barakumenye n'abatakuzi nabo baboneyemo. Rero tugiye kuganira, tugiye gutangira kuri topic ivuga ngo social media, ibera kuri social media. Wewe nk'umuntu uzukurikirana social media ubona ari ibiki bitaking a place kuri social media? Icyo kibazo kiri kiliya ariko kandi kiragoye mu kugisobanura, ariko turagerageza turabye ibyo twagisobanura. Ubundi kino gihe ni ikindi kinyejana cya social media. Aho abantu bose bikorwa byose ari bikorwa neza n'ibikorwa nabi byagiye kuri social media. Ariko icyo nshaka nko kuvuga, iki gihe ni igihe cyo kubyaza umusaruro social media, ariko abantu bari mu gupfusha umusaruro social media, bagashiraho ibintu bitokubaka abandi kandi hari ibyo bubaka. Urugero ugasanga umuntu agiye kuri social media agiye mu matiku, kandi yakagombye gushiraho ibintu bishobora gutuma abantu bafashwa. Either ushobora gukoresha inama cyangwa se ibindi bikorwa, izindi nyigisho zitandukanye ushobora gufasha abantu, ariko ikibazo abantu bagiye muri social media batipanze neza. Ni kayo makuru nosubiza. Abantu rero muza murira kuri social media mugatangira gusenya abandi, mugende mubyihorere kubera ko ntivubaka irubaka ntisenya. Urumva ni ikintu kirebwa n'abantu kwisi hose. Nihe nama wagira abantu bazagira bagenda gusenya abandi kuri social media? Ubundi ikintu twaremewe no kubaka abandi, ikintu cyo gusenya abandi abantu bazababireka kubera ko si byiza. Social media rero abantu bakora kuri social media n'abandi batazikoreraho, inama no gira abantu n'ukubaka abandi, mugende mukora ibikorwa byo gusupportinga abandi mu buryo bugiye butandukanye, atari uburyo bwo kubasenya, kubera ko nizo bikenewe muri iki gihe akeneye gusupportinga, kubera ko nawe wundi wavuga nabi kuri YouTube nawe yagusupportinga mu bundi buryo cyane. Nukuvuga ngo nidakeneye gusupportinga umuntu, si ngombwa gusupportinga umuntu, ahubwo basi mureke, ariko we kumusenya, we kumugwanya, reka umuntu akora ibintu, nushaka kureke kumusupportinga, ariko umureke abikore neza. Aho ngaho udusubije neza cyane. Urumva abantu iyo kurya abantu biga bikurikiranye n'amagambo y'umuntu avuga cyane, uko ugize icyo akuramo, umunyabwenge agize akakuyemo ati uburaka kuramo kabisa. Rero tugiye kuganira ku kindi kivuga ngo ibintu bijanye n'iyobokamana, abantu kuntu bagiye bayoba cyane cyane urubyiruko rw'abanyamurenge. Hari aho usanga bagiye nyine gusoma nk'agatabisha cyangwa akayoga. Ni iyihe nama wabagira cyangwa se ni irihe jambo bavuga kuri ibyo bintu? Ikintu navuga cyane cyane ku bintu bijanye n'urubyiruko rwacu, cyangwa se icyo twakagombye gukora nk'urubyiruko kugira ngo rw'iki gihe, tarinze bivuga ngo ubwoko runaka, ahubwo ni urubyiruko muri rusange. Rero ikintu tugomba gukora, tugomba kumenya ko turi mu bihe, nukuvuga ikintu cya mbere tugomba kwimenya, ukamenya se wowe urinde, icya kabiri ukamenya igihe urimo. Kuko iyo umenya uri, ukamenya n'igihe ugomba gukoreramo, bigufasha kumenya kwitwara neza, uburyo ki ugomba gufokasinga kuri future. Iyo rero akenshi impamvu dukora ibintu bidakwiriye cyangwa se bitazadufasha, nuko tuba tubanza ngo twimenye, tumenye n'igihe turimo. Rero ikintu tugomba kumenya se urinde, icya kabiri ni iki gihe urimo ugomba gukora iki. Nico gikenewe kurusha ibindi byose. Nico gikenewe. Ikindi no kongeraho no kuvuga ngo iyo umuntu ataratahura icyo azabacu, ugomba guharanira kubishakisha. Of course buriya buri muntu afite icyo yaremewe, kandi icyo waremewe iteka cyose kiza kigendera muri wowe. Hari igihe kiza mbese cya kindi zumva kiza kikubuza amahoro, ukaba udasinziriye, ukabona nico kintu ugomba gukora, nico wahawe. Rero nikaco nuvuga
ku bantu bataramenya impano yabo cyangwa icyo bakagombye gukora muri iki gihe ni ikintu kiza kibabuza amahoro bakumva bakagombye kuba bafite inyota yazo. Nkeneye kubwira abantu rero abo ngabo wenda hari uwo kumva agahita bivamo. Nkeneye umubwira ibyiza biri mu itorero, ibyiza bizo mu rusengero. Okay, ubundi ikanisa abantu benshi bize ibintu za theology bazavuga ko ikanisa abantu benshi bazagenda mu kanisa bashanye n'ingingo zigera ko muri zine. Icya mbere baba bagiye gushaka inshuti, icya kabiri baba bagiye gushaka ubusabane n'Imana, icya gatatu baba bagiye gukura mu itorero mu buryo buri spirituel, icya kane baba bagiye kumenya ubwenge bugiye butandukanye muri izi. Kubera ko mu ikanisa habamwe abantu bize bashobora kugusapotinga, mbese ubwenge ushobora gukura ku yandi masomo witwaye neza mu itorero wo buhakura. Nivyo bintu bine. No kuvuga ngo abantu baje mu ikanisa bagiye gushaka inshuti, bageje mu ikanisa bagiye kuramya Imana no kwihimbaza, icya gatatu baje mu ikanisa bagiye gukura mu mwuka n'ikindi bagiye kwiga. Rero izo bintu zose ntacu bitwaye. Bikujanye mu ikanisa ukabona inshuti ni sawa, ukuze mu mwuka ni sawa, aho uramije Imana navyo ni sawa, ndetse wize navyo ni sawa. Rero ivyo bintu rero mvuze ko ari bine ugiye mu ikanisa wo bibona. Bivuze ngo mu ikanisa ntakitariyo, ibintu byose ni sawa. Ibintu byose ni sawa. Ibintu byose ni sawa. Ibintu byose ni sawa. Aho ngaho rero abantu rero mutarinjira mu itorero mugende mumenye ibyiza birimo, harimo ibyiza byinshi bitandukanye. Ubu tujye gusubira mu rubyiruko rw'abanyamurenge. Tujye gusubira mu by'umurenge wacu. Urumva ntitwohasiga kubera ko ariho twavukiye. Niho mwivuko Imuhira ntitwahasiga. Imuhira rero tugomba kuza tuhavuga kubera ko ariho twavukiye kandi turanahakunda cyane. Abantu bazakorera imurenge muri kino gihe niki wabavugaho? Abavuga imurenge kuri social media ndetse n'abayikorera bari muri tele, bari muri randi nyine. Abo bantu twovuga ngo ni imfura. Ni imfura bikomeye kubera ko imuhira ni imuhira. Abantu bari mu kuvuga ku bintu bijanye n'imuhira, ikintu ca mbere batuma tutibagirwa muhira abantu bana batoya bato b'imyaka bari kuvukira hano. Nukuvuga ngo guhera mu 2010 abantu bari mu mahanga, ndavuga kino gihugu cyane cyane reka ariho mpera, abana ubwo umwana ufite imyaka 14 utarakuriye ruguru utamubwiye amakuru ya ruguru tiyo bimenye. Nukuvuga ngo rero ikintu gihari nuko bari abantu bari gukora ibintu vyiza ko baratuma abana bavuga sese imuhira ruguru bimeze bite, bagashaka kumenya ibikorerwa. Icya kabiri abari bo bafite akarusho, baze guti igihugu bari imuhira ko barareba ibintu byose uko bimeze, uko baratubikira n'ibibanza yewe nitunaza tuzobona aho tuzubaka. Ikindi abantu basapotinga batanga ibikorwa byabo n'intwari nabo kugira ngo igihugu cyacu gikomeze kibeho, kandi ndabizi igihugu cyacu kirahari, dufite amasezerano y'abasogokuruza ko tuzobona igihugu cyacu. Ndumva rero ibo ni imfura n'intwari twavugaho menshi, ni abantu b'abagabo cyane. Kuri bano bantu bakomeza kwibutsa abantu iby'imurenge iby'imuhira n'abantu b'abagabo cyane, n'abantu b'abagabo kuba ari imuhira ribo n'intwari zirenze. Ibo bararenze. None niki wowe abasore bari hano kubera ko iwacu wenda ndatekereza acari nk'utubazo tumwe dutandukanye. Abasore urumva urubyiruko nibwo rukunda gukora bene ibyo bintu nyine gufasha igihugu n'ibindi bitandukanye. Niki wobwira abantu basore bari hino bamwe badafite n'utumaro niko nabusizi ariko nabavuga, hari bamwe bajarajara nyine, bamwe bagiye no butuzoga. Niko wabwira bavuye mu gihugu tibaje no kubyaza umusaruro aho bagiye mu zintuzi. Niki wobabwira? Babwire icyo bokora kugira ngo wenda basubire imurenge. Ikintu no babwira, twaje no kuvoma kwiga muri kino gihugu kubera ko ikintu cya mbere dufite amasezerano ko tuzosubira mu gihugu. Rero tugomba kuba proud y'umunyamurenge, ugagaragaza n'ibikorwa by'ukuri umunyamurenge. Ubundi mu mateka umunyamurenge ni imfura, umunyamurenge agira umwihariko we. Rero icyo nsaba ni ukugira ngo abantu batari kugenda neza nk'abanyamurenge bagaruke neza, abantu tugende neza mu muco wacu. Mbese dukomeze tugume mu muco, kuko umuco wacu ntabwo twabaga mu tuntu n'utundi. Dukomeze umuco wacu, ni byiza kugira self respect, mbese ukubahishana, ukagira identity y'igihugu cyanyu, yuko uri umunyamurenge, ukaba umunyamurenge atari ku izina no mu bikorwa ukaba umunyamurenge. Tugiye gusubira ku buryo abanyamurenge basabanaga. Urabizi ko ubu nyine
twavuye umurenge uburyo basabanaga siko bagisabana nizo tugiye gusubiraho nk'abantu urabizi nawe wenda abantu bari hano wenda hano turi muri Kenya ubusabane sinko bwa ruguru wewe ubona ari nkiki cyatumye bitandukana ubona ari nkiki cyatumye abantu batusabana okay ikintu cya mbere cyatumye abantu batusabane sinzi uburyo kinabivuga ariko reka mbisobanure muri ubu buryo iwacu habagaho ibintu z'ubusabane burenze ubusabane habagaho gusabana imboga kabisa hakabaho umuntu udafite inka bakazamukamira amata kandi tagira ikibazo baje gukamisha bakaza bakamuhiza amata ujya bamukamiye nta kibazo afite n'uwakamishijwe nta kibazo yarafite ariko ubu nyine ibintu byayicanze nimba ari ukubera kuzaga mu mahanga tugasanga imico itandukanye bituma rero bwa busabane bwo gusangira buri muntu ngo asangire n'undi akumuntu kaba kundi ubundi bibaye byiza twogumana umuco wacu akanje kakaba kawe n'akawe kakaba kanje twogumana umuco wacu nabitoye rero utanga device ku banyamurenge bataye umuco wenda abanyamurenge ubugire ntibagisabana niko nari navuze bwa mbere wari uvuze ku buryo twasabanaga ruguru ugiye kubwira abantu batagisabana ubwire ati ibyiza zo gusabana ni ibingibi twongere dusabane kuko twari twahoze okay ibyiza zo gusabana birema icizere bikarema support no kuba ngo umuntu musabana nawe mwamwegeranye muhuza hamwe issues cyangwa se ibibazo bimwe mukagenda mubikemurira hamwe ariko rero igihe mudasabanye iyo umuntu runaka yagize akabazo tawo supporting ngundi rero ikintu bita byo supportingana cyangwa se byo gusabana no gusangira byahuze mu muco wacu kandi baye byiza byanagaruka n'ubu nyine nagiye nkurikirana amakuru ya ruguru ubu nyine hari abantu bagiye bahungira muri ra mihanda y'iwacu abantu bamwe bageza bavuye za kiyaco hagati bagahungira haraza ndondo nyine hari ya ahangaza Kinyoni hari no kuvuga ngo baraje abantu bahungiye hari babahereza buri kimwe cyose babaha amazu babaha amata babaha imirima icyo ni kigaragaza ubusabane urumva rero ubusabane burubaka kibusenye rero nta muntu wanga ubusabane amagambo ni kare nayo gaye inshuti bavandimwe rero abanyamurenge mukomeje kudukurikirana mureke twongere dusabane nkuko twari dusabane kera tukiri murenge nibyo bintu bya mbere byubaka nibyo bintu bya mbere bidasenya ni ibintu yani ni ibintu byiza turabashimiye rero muza mukomeza mudukurikirane turabakunda cyane kuri Imbuto TV ugiye kugusuza abantu nsuje abantu bari murenge n'abanyamurenge bose akundi murenge ndabasuhuje muri imfura cyane nawe suza buzi wenda oya natwe turabashuhuje abantu bari muri East Africa abari muri America muri Asia muri Australia akarusho muri Kongo wacu muri Kongo ku Ndondo mu Kinyoni n'abandi n'utundi turere twose two muri Kongo turabashimiye cyane kandi turabakunda tubahoza ku mutima muri inshuti kandi muzokomeze gutyo hanyuma rero ndizera ko ubutaha tuzaba turi kumwe kandi none nije uzoba uri kubaza ibibazo uzaba uri tuzaba turi kumwe kabisa kandi mukomeze mugume ku murongo turabakunda ndabizi ko tuzogerana kure nzoba mfite amakuru nzozana topic mugeze wango topic rero turabakunda kabisa mukomeze mubana natwe ndizera ko ari ayo ngayo thank you very much may God bless you mukomeze